Gukomeza kugubwa neza ahantu hose uherereye ku isi, waba uri mu Rwanda, muri Afurika ndetse n'ahandi hose ku isi waba uri. Imana ikomeze kuguhera umugisha mu byo ukora. Ibyiza gusa nibyo twebwe tukwifurije. Twitwa Nzuri Business Group Limited, tukaba tugira amazu yo gukodesha, amazu yo kugurishwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Uramutse ushaka amazu yo kugura, amazu yo gukodesha, ibibanza, watugana ubundi tukakurangira ibibanza byiza cyane kandi bihendutse. Si ibyo gusa kandi, nawe niba ufite umutungo utimukanwa ushaka kugurisha, yaba inzu, ikibanza, watugana nabwo tukagushakira abakiriya bawugura mu gihe gito cyane. Si ibyo gusa kandi, tugira n'indi serivisi ya property management, aho tugufasha tukakumanagingira imitungo yawe, nabyo tubikora neza cyane. Kuri uyu munsi rero, nk'uko uri kubibona ku mashusho, tugufitiye inzu nziza cyane iherereye Kacyiru muri karitsiye nziza cyane. Iyi nzu ifite ibyumba bine, ikagira toilette eshatu, ifite salon, salle à manger, cuisine nziza cyane ndetse na annexe nziza cyane. Akarusho k'iyi nzu kandi, ifite parking ndetse na jardin binini cyane. Iri no mu kibanza kinini cyane gifite metero kare 1500. Urumva ko iri ahantu hanini cyane, afite metero kare nyinshi cyane. Iri muri karitsiye nziza cyane nyine Kacyiru, iri hafi kandi ya kaburimbo neza. Ntabwo kuva aho iyo nzu iri ujya kuri kaburimbo ari kure, ni hafi cyane ya kaburimbo. Igiciro cyayo miliyoni 250, ariko zishobora no kuganirwaho. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, wahamagara 0788486797 cyangwa ugahamagara 078230123. Ushobora kandi no gutangira kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, aba kuri Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube. Wandika Nzuri Market ubundi ukatubona kuri platforms zose izo maze kukubwira nyine. Haba hariho n'indi mitungo myinshi. Mu gihe waba hari uwo ushimye, nabwo waduhamagara tukawukugezaho, ubundi ukigurira imari iri ahantu heza kandi ihendutse. Dufite n'ahantu dukorera. Uramutse ushaka kudusanga kuri biro, wadusanga ku Muhima. Ugeze muri feruje zo ku Muhima, hafi y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha, uhita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Aho ngaho niho dukorera. Uramutse ushaka kudusanga kuri biro, niho wadusanga. Ikaze cyane kuri Nzuri Business Group Limited. Ikindi kandi, ino nzu ni nziza cyane. Niba ufite gahunda yo kugura inzu iri ahantu heza cyane, muri karitsiye nziza cyane, kandi iri ahantu hisanzuye, mu kibanza kinini cyane gifite metero kare 1500, iyi nzu ntigucike. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo buri mari yose tuzajya dushyira kuri YouTube yacu uzajya uyibona mu ba mbere gatanu kuri gatanu. Ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ugeze iwacu aba ari umwami.